Bakirisitu bene data, haleluya! Buriya rero Bibiliya naje gusanga ari igitabo cyiza. Niyo mpamvu nkunda kugisoma, nawe ndagira ngo nkushishikarize kugisoma. Navuze kenshi ngo Imana ni akabwa, ariko ndabyicuza. Hari imirongo nari narasoma ngo mbone neza ko Imana atari akabwa. Mumbabarire, buri muntu wese wabonye video yanjye mvuga ngo Imana ni akabwa ambabarire. Hari isomo rwose nasomye mpita mbona ko Imana atari akabwa. Tujye dukomeza dusome Bibiliya neza, hari ibyo tuba tutarasobanukirwa. Iryo somo rero ngiye kuribabwira. Riboneka muri Bibiliya Yera, Abacamanza igice cya mbere, umurongo wa 19. Iryo somo riravuga ngo: "Nuko Uwiteka ari kumwe n'Abayuda, birukana aba ba nyiri igihugu cy'imisozi miremire, ariko ntibabasha kwirukana abo mu kibaya, kuko bari bafite amagare y'ibyuma." Iryo somo niryo ryatumye mbona ko Imana atari akabwa, kuko nimba Imana itinya amagare y'icyuma, kandi akabwa kakaba katatinya igare ry'icyuma, twaba tuyihaye level itariho, twaba tuyishyize hejuru kandi atari hiri. Bivuze ngo iri munsi yako. Ni nonsense, nta kiri cyo. Iyo Mana yawe nimba itinya igare ry'icyuma, bitekerezeho nawe nimba baramutse ugeze imbere y'ibitwaro bya kirimbuzi bihari hano ku isi he. Genda uhasome, genda uhasome neza. Imana itinya igare ry'icyuma. Ngende H PR YouTube channel ni Toka Stantani, turabakunda cyane.